Amazina yanjye banyita Nsanzuwera Celestin, ni umukinnyi wa golf wabigize umwuga, nkaba ndi umunyarwanda w'imyaka 23. Natangiye golf mfite imyaka 14. Umuntu watangiye kariyeri ya golf nkiri muto, nahugiye nkura na challenge nyinshi n'ibindi byinshi, ariko nagerageje kugumamo yanamahirwe menshi. Challenge za mbere ni ukubona ibikoresho bizwi mu Rwanda, ntabwo kubona ibikoresho biba byoroshye. Icya kabiri ni ukubona ikibuga, kandi Leta y'u Rwanda yarabikoze, dukoreye ikibuga kiri developpe kiri ku international. Ubu ngubu turakina n'amahanga yose. Icya gatatu ni ukubona uburyo ujya gukina n'abandi bantu utabimenyereye, ama competition no kwiga cyangwa ni training. Hano mu Rwanda ntabwo turabona izo training nyinshi cyane, ariko ubu biri kuza uko bigenda biza, n'ikibuga kiri kwidevelopa. Icyo navuga umukino wa golf, nagiye mbona abandi bagenzi banjye hari abari hanze, nicyo cyampaye motivation yo kujya nyigumemo. Hari n'abari bamfashije bakantreningaho gake, bigatuma nanjye ngira amahirwe yo gukomeza. Icyo navuga nshaka kugeraho cya kuzakinira amarushanwa mpuzamahanga yo muri Amerika za PGA Tour nk'umunyarwanda ku bwa mbere. Icyo navuga mbere tugifite 9 holes hari challenges cyane zo gukina ama international tournaments, aho Kigali Golf Club, Kigali Golf Resort and Villas yaziye yadufashije ibintu byinshi, idufasha gukora ikibuga cyiza, iduha challenge mu kibuga. Ndavuga nk'aba pro muri rusange, twese turagenda hanze tugaperforminga neza kubera Kigali Golf Resort and Villas yadufashije kutwubakira ikibuga. Icyo nshimira Kigali Golf Resort and Villas, muramo n'abantu batandukanye z'ingeri zose, bikazaba byanamfasha ko najya gukina hanze nkahura n'abandi bakinnyi bakomeye cyane, harimo na role model wanjye Tiger Woods.